Hari akantu turi kubasifuza. Hari umuntu wageze kumbwira ngo Perezida Kagame ari kwiyamamaza i Butare. Iriya match yavuze yari yahuje Mukura na Panthère. Mushobora kuba wari umwe mu bantu bari Oya, barimo kuyisifura. Hari umuntu wigeze kumbwira ati, "Rwanda." Niba Paul Kagame yarayitanzeho urugero ko yari ahari, icyo batamubwiye ni uko kandi akaba yarihishaga nk'Umututsi, niba narumvise neza, ni uko iyo match kubera abasifuzi bane bari bayiyoboye, batatu bari Abatutsi. Ubwo se baba baramushije ubutwarira? Baba baramushije ubutwari? Oya, buriya. Iki? Oya, wihasimbuka. Baba baramushije ubutwari kuko we yayirebye yububa yihisha. Hari aba arbitre central yari Umututsi, premier juge de touche yari Umututsi, deuxième juge de touche yari Umututsi, wari Umuhutu yari umusirikare w'umajida. Hari n'akandi yavuze, kuko turi bugaruke ku matora, ngo yaciye hariya ajya ku mugabo wari inshuti yanjye dayero, ngo baramwirukankana. Abajepe. Baramwirukankana. Twebwe rero icyo gihe ntabwo ntibatwirukankanaga, twari twarabyanze. Ariko hari ukumenyera ahantu, we yari mushyashya, yari umushyitsi. Ntabwo ariko yari wabishyira ufite- Ntabwo wabishyira mu bigwi, ntabwo wabishyira mu bigwi ushaka ko abantu bagutora bose. Ibyo wabitorera umuntu koko?